reka turebe uburyo ushobora gukora wifi cyangwa se wayaresi ukoresheje telefone yawe, ku buryo iyo wayaresi ushobora kuyisangira na mudasobwa cyangwa se n'izindi telefone cyangwa se tablet cyangwa ibindi bikoresho byose by'ikoranabuhanga bifata wayaresi. Turarebera kuri Android. Icya mbere ukora ujya kuri settings za telefone yawe, ubundi ukajya kuri More Networks, ukareba ahantu handitse Tethering and Portable Hotspot, ukahakanda. Ukareba ahanditse Mobile Hotspot, ukahakanda, uhita ubona uko iyo wifi yawe yitwa. Hanyuma iyo ushaka kwikorera irindi zina, ukanashyiramo na password, uhita uza ugakanda kuri Configure, ubundi ukayiha izina wifuza. Urugero, reka tuyite Isange Tech. Iyo iri open, icyo gihe biba bivuze ko nta password irimo. Hanyuma iyo ushaka gushyiramo password, ukanda hano kuri open, ugahitamo iyi key, ubundi muri password ukinjizamo password, reka wenda tubyite facebook.com. Isange Technology, then ugakanda save. Icyo gihe uba ukoze wifi yitwa Isange Tech, ifite password zitwa Isange Technology, facebook.com/isangetechnology. Hanyuma rero iyo ushaka kuyicana kugira ubashe kuyibona ku bindi bikoresho byawe, ukanda kuri aka kantu ukayicana, ukemeza. Hanyuma iyo gahise kaba icyatsi, ubwo iba icanye. Urebye ku bindi bikoresho byawe bifata wifi nka telefone cyangwa mashine, icyo gihe uhita ubona wifi yitwa Isange Tech. Bakagusaba password, ukinjizamo za password ngizi hano, akaba arizo ushyiramo, ubundi ukikoreshereza wireless yawe utiriwe ugura modem cyangwa se router.